Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radio inkingi turabasuhuje, turi kumwe na n'umujene w'umusore witwa Jean-Jacques uba i Vancouver muri Canada, akaba ari umuntu ukunda umupira cyane. Ndashaka rero kumubaza amanza bibwire. Jean-Jacques uraho? Uraho bwana Gaspar. Komera. Ya twari turaho bisanzwe donc byimbeho yinanga i Vancouver utse twanga hashyo nko mu Rwanda. Wakwibwira batwumva uwuriwe kugira ngo dutangire? Ya muri make nkuko bivuze nitwa Jean-Jacques nkaba donc abenshi bakunda kumenya kuzina ryitwa mwene Kaitani, ariko ibyo ngibyo n'abantu nyine kubera ko ubwo niko banzi nkiri umwana mutoya. Nkaba rero mba hano muri Canada i Vancouver, aho nageze nkabona ubwene gihugu mpamaze imyaka hafi 20. Nahageze ndi Kabunga, ni ukuvuga ndi umuntu ugenda wirukanka kubera amahano yabereye mu Rwanda muri 1994. Aho maze kuhagera ahangaha rero icyo nabonye ni uko nasanze ngomba kuba umuturage wa hano, ariko none ngatekereza mu Rwanda, cyane ko navuye mu Rwanda niga muri imwe muri za kaminuza zo muri province ya Gisenyi, aho bita muri prefecture ya Gisenyi. Nkaba ndi umuntu urebye ujya kugera mu zabukuru, mfite abana batatu bari mu kigero cy'imyaka 19 n'imyaka 6. Nkaba nanone nkurikirana umupira w'amaguru, ariko nkubanyikanye no kuba mfite impamyabushobozi za kaminuza. Ndakeka sinzi niba ibyo ari ngombwa, ariko mfite impamyabushobozi zigera kurenye. Nkaba mfite impamyabushobozi yo mu cyiciro cya mbere bita bakaloriya, iyo ngiyo iwanyu ni nahangaha mu byerekeye bya filozofiya. Nkaba mfite n'indi mpamyabushobozi ya bakaloriya mu byerekeye bya kriminoloji. Ngenekereje navuga ko ari ibijyanye no kwiga uburyo abantu baba bagome, nuko abantu bagira ubugome, ibyaha nuko ibyaha bikorwa. Nanone nkaba mfite impamyabushobozi yo mu rwego navuga ihanitse bakwita maîtrise muri sociologie, ibintu by'imbonezamubano ariko y'itangazamakuru. Nkaba nanone ubu ngubu niga ibintu by'amategeko. Ariko hagati aho ngaho mfite n'indi mpamyabushobozi nako icyo nakwita impamyabumenyi mu by'uburezi education. Nkaba mfite n'indi mpamyabushobozi mu byerekeye itangazamakuru rya televiziyo na radio nk'uko ubikora aho ngaho, uretse ko wenda wowe ubikora neza kubera ko ngenza nkaho nabyibagiwe. Ubundi rero nkaba ndi umuntu ukunda umupira w'amaguru, narawukinnye ndi umwana mutoya ari mu Rwanda, araho ngaho iwanyu mu Bubiligi. Ngeze n'ahangaha muri Canada ubwo naretse gukina kubera ko ntangiye kujya mu zabukuru, ahubwo nigisha umupira ariko nk'umuntu ubifitiye impamyabushobozi, mbese mbikora nk'umwuga. Nkaba mbimaze imyaka 15, mfite nakeka ko mfite n'impamyabumenyi zo kwigisha umupira hano muri Canada zigera kuri 5. Nicyo kibazo cy'umupira ndagira ngo tuvuge. None se ko uvuze ko wize ibintu byinshi, kuki wahisemo gukora ibyo by'umupira? Urebye iyo abantu bagenda bakura, nubwo bwose twese tuba turangamiye amashuri, hari ibintu biba biri mu maraso y'umuntu, uretse n'ibyo akaba ari nabyo akunda, ku buryo niyo ari byo yigaragajemo usanga ahubwo bishobora kumutunga kurusha ayo mashuri. N'ahangaha rero muri Canada amashuri nize abantu benshi barayafite. Ubwo ndebye uruhande nasanze Abanyakanada ikintu bakenera cyabagirira akamaro ari ukubigisha umupira, kubera ko ari abana batoya, ari abagore, ari abagabo, kuva ku myaka 3 kugera ku myaka nka 70 bose bakina umupira w'amaguru, kandi ubona ari benshi barabyitabira. Icyo rero kikaba cyaratumye mvuga nti ubwo ntabashije kuba iwacu mu Rwanda ngo ngire icyo nabamarira, reka ndebe abaturage ba hano banyakiriye icyo nabamarira, kuko burya mu Kinyarwanda bavuga ngo iwanyu naho ugiye iyo cyangiye mu bintu by'umupira. Ariko nanone nkaba narawukinnye mu Rwanda, nakinnye mu ikipe Junior Etincelles, nakinnye mu ikipe ya Mukungwa, ariko ndi indorerezi inkora za entraînement n'abandi bantu, kubera ko nkomoka mu bice by'u majyaruguru yo muri province yo mu majyaruguru. Nanone nkaba narakinnye ariko ndi umukinnyi uri kuri liste mu ikipe yitwa Mironko Plastique bitaga Miroplast muri division ya kabiri. Ni ukuvuga ko rero ubwo umupira nakomeje kuyihambiraho cyane, ndetse naho iwanyu nahize igihe cy'umwaka nabashije gukina amakipe y'aho ngaho, arimo na entraînement nakoze mu ikipe ya Monsa aho ngaho, ngira ngo ndebe yenda ko
naza gyemo cyase nkabikunda ariko bigeze aho ngaho nsanga ko ntazabona transfer yo mu Rwanda subira mu Rwanda gukora ubwo ibintu byo muri 94 bibaye ukundi hitandi uko na kumereza aho ngaho nka mbagize hano muri Canada cyo cyatumye nge mu mupira yee reka duhere wenda kuntangira se nkawe ubizobereyemo akamara ku mupira bavuga ko arakaye urebye abantu benshi ntabwo wabizi cyane ko iwacu nkaho nkomokaho mu Rwanda n'iriya muri Afrika abantu bumva ko umupira ari ukwirukanka inyuma y'icyo bise ruhago ndavuga kiriya kintu gisa nkaho ari akantu kameze nka nka ruhago nyira akantu k'umupira ariko ubundi umupira ufite akamaro kenshi cyane umupira ikintu cya mbere umaze utuma abantu bagorora ingingo byo nibyo bakagira ubuzima bwiza ariko nanone umupira utuma abantu bashobora kwiyubaka bagashikama iyo mvuze gushikama no kuvuga ko abantu bagira ikintu nakwita confiance iyo umuntu akina umupira abantu bakamukomera amashyi agacenga abantu agatsinda ibitego yumva ko akomeye bigatuma hari ibintu yakwibuza gukora akaba afite ikintu nakwita gushikama ari byo mu Kingereza bakwita confidence cyangwa se mu Gifaransa avoir donc l'estime de soi la confiance nanone ariko burya ikintu cy'umupira gituma abantu bakomera mu mutwe kubera intensité y'umupira uko ukina ugira icyo nakwita pression ushakisha umupira huri ureba aho abandi bakinnyi bari bituma igihe cyose ugiye mu bibazo bikomeye ushobora kumenya kubishyira ku murongo tube wacika intege ugakomeza noneho rero ku bantu bakina umupira cyangwa se bawukoresha mu byerekeye ibyo nakwita professionnalisme no kuvuga ku buryo donc bwa professionnalisme umupira wongera ubukungu umupira utuma abantu bamenyana mu byerekeye bya politike umupira utuma umuco w'igihugu umenyekana nanone kandi umupira utuma wongera imbonezamubano uretse ko umupira nayo ikindi gikomeye ni uko ari ikintu gifasha abantu kugira ubuzima buzira umuze ariko nanone umupira ntabwo ugira imipaka umupira ntugira amabara umupira ntugira ubwoko umupira ntugira igihugu ushobora guhuza abantu mbese ushobora guhuza abantu ari abana ari abagore ari abagabo ni ikintu kitagira imipaka yee urakoze rero ubwo ngubwo reka tuvuge iby'umupira mu Rwanda nigeze gushyiraho ikiganiro kivuga iby'umupira mu Rwanda ariko ntabwo nabitohoye neza ahubwo wakurikiye amakipe reka tuvuge umupira wo mu Rwanda kuva mbese mu ntangiriro wowe umupira wo mu Rwanda ubuzi kuva gihe ki urebye maze kumva ikiganiro cyawe sinzi ukuntu nakiguyeho kuri internet nahise ngikunda cyane ndavuga nti aba bantu bafite ibiganiro byiza kuko ubundi abanyarwanda ikintu bakora cyane ni ukuvuga politike ku maradiyo yabo cyane cyane ndetse bakanayivuga nabi umuntu wese akavuga bya politike ariko kandi icyangombwa abantu bashobora gushyira kuri radiyo yabo umuco bagashyiraho ibiganiro byagenda gusetsa bagashyiraho imbyino ibintu byinshi bigize radiyo aho ngaho nicyo cyatumye nguhamagara ndavuga nti reka rwose ubwo washyize ikiganiro cy'umupira tuzabivuganeho nanjye ninigure nkubwire ukuntu mbwire n'abanyarwanda n'abandi bantu batwumva akamaro k'umupira n'uko umupira wameze mu Rwanda natangiye rero kumenya umupira no kuwureba mu 1996 nkaba umupira wa mbere nabonye bwa mbere mu 1996 umupira wahuje ikipe ya Mukungwa yo mu Ruhengeri n'ikipe ya Espoir y'Icyangugu uretse ku mwaka wakurikiyeho iyo ikipe Espoir yahise iba mu marushanwa ariko yari ikipe yari ikomeye nari nakunze niwo umupira wa mbere nabonye utuma mvuga nti nzakomeza kuri imipira ariko nari nsanzwe nanone nkina umupira kuva mfite imyaka 4-5-6 muri primeri ya nicyo gihe natangiye kureba umupira icyo gihe watangiye kureba umupira rero ubwo wahise ukomeza kureba iby'amakipe yo mu Rwanda ese amakipe wavuga icyo gihe yarakomeye n'ayahe icyo gihe rero amakipe yarakomeye ni ikintu cyatumye nakunze umupira ku buryo budasanzwe ku buryo rwose nararaga no mu kibuga narahirirwaga iyo umupira ugomba gutangira saa 9 muri stadiyo mu Ruhengeri narangizaga misa kuri paruwasi yacu ya Ruhengeri kuri katedrale ngahita njya mu kibuga imiryango ifunguye ngategereza ko umupira urangira saa 9 zagera bakatwirukana mu kibuga ari umupira ugatangira ariko umupira amara gutangira tugasimbuka urukuta tukinjira tukawureba abajandarume bakadukubita indembo
ariko tukabacika ubwo rero amakipe yarakomeye urebye navuga prefecture ya Ruhengeri ifite amakipe ikomeye I Kigali ibutare no kugisenyi mu Ruhengeri hari ikipe ya Mukungu ari ikomeye hari ikipe Rayon Sports y'ibutare yari ikomeye cyane hari ikipe ya Mukura y'ibutare hari ikipe ya Kiyovu Kigali na Panther hari na Etincelles yo kugisenyi ndimo ndavuga ko hari na yandi ariko ayo ngayo mu myaka 26 80 niyo makipe yarakomeye koko ayo makipe yarazwi cyane cyane ndibuka z'abakiyovu na Rayon Sports na Mukura kuko byari amakipe akomeye za Etincelles na Mukungu ariko burya zaje nyuma urebye zariho gusa igisenyi nka Etincelles yahoze yitwa Gepari cyo gihe Etincelles igisenyi yitwa ikipe ya Gepari none uko bashatse abakinnyi bashya bayita Etincelles mu Ruhengeri Mukungwa yahozeho icyo gihe uretse ko yenda mbere yaho ntara umwana muto cyane ntaravuka harandi makipe ariko Mukungwa ari ikigugu ariko itaramenya gukina umupira hagati aho ngaho ikipe ya Rayon Sports yari ikomeye cyane kandi yagiraga umupira mwiza ndetse turaza kugeraho bita Dina ndanavuga n'impamvu yagiraga umupira mwiza n'ikipe Mukura Sports y'ibutare yagiraga umupira mwiza hakaza none na Kiyovu yabakurikiraga kubera ko ari muri capitale na Panther ikagira umupira ariko nanone ntigira umupira usukuye ngeranije n'izo ngiza ariko muri make navuga ko iki natangiye kuri umupira Rayon Sports ari ku mwanya wo hejuru Mukura Sports na Kiyovu bikurikira ani makipe yagiye azamuka nyuma nuko byari bimeze rwose buriya wo udakibuka n'abakinnyi bamamaye mu Rwanda ngenzi yanibuka kamatari kera nanjye nkiga najyaga mu nakina ariko wowe hari abandi wibuka s'abakinnyi umuntu yavuga babaye indashyikirwa koko bamenyekanye muri ariya makipe n'abahe wenda wagenda n'abavuga nibu n'abazi ukabavuga ukubaze nk'uko bivuze rero kamatari urebye abanyarwanda benshi baramuzi nanjye urukiri umwana mwumvaga kuri radio bugize umupira ukumva ngo kamatari abacenze ukamenya n'izina ukamenya n'ikipe akina mu utanabizi kamatari abantu benshi baramuzi cyane cyane nk'abana mu kigero cyo hejuru yanjye kubera ko urebye nsa nk'abona navuga ko ndi umujyambere nubwo bwose ntangiye kugera mu myaka 40-50 ariko igihe nge natangiye kureba umupira kamatari yari yaravuye mu mupira n'abitwa ba gatari cyane cyane kwitwa gatari wakinnye na kamatari yambereye umutoza mu ikipe ya Mironko Plastique yari muri deuxième division mu Rwanda wowe naramumenye ariko umenya nk'umutoza tugereho ku bintu by'abakinnyi urebye ikipe yagiraga nk'abakinnyi bakomeye b'ibigugu beza babiri cyane cyane yabaga ari nk'umuntu ukina inyuma w'umudefenseur ndiko nabyita n'undi utsinda ibitego ariwe bitaga rutahizamu ikipe ya Rayon Sports yari ikipe rwose yakinaga umupira usukuye ariko ni ukubera ko yari ifite abantreneri bavaga hanze bakayinononsora ubundi ikipe itagira antreneri wabyize ngo abigire mu mwuga ubundi irahuzagurika ishobora gutsinda kubera ko abantu bayo birukanka cyane bafite ibigufu cyangwa se indi kipe yarayisinziriye cyangwa arayititeguye neza ariko ubundi umupira mwiza abantu barawutegura Rayon Sports igihe cyose yatweretse umupira mwiza ndetse bageraga bakabita ngo ni Dina kuburyo Dina kwari kuvuga ngo baratanga umupira bakoresha icyo bita triangle donc bagenda boherezanya hagati aho hari umuhungu witwa Poku wakinaga muri Sport uwo nguyu yabaga adatsinze igitego ntabwo Rayon Sport ashobora gusinzira uwo yatsindaga ibitego yazambyaga abantu aho ni muri Rayon Sport muri Mukura twari dufite Runuya wavuze Runuya yari umukinnyi mwiza ufite technique ariko nanone hari undi mukinnyi witwa Ngiriwonsanga yari n'umupolisi ikinishaga imoso abantu bose mu Rwanda barebye Mukura Sports bakunze Ngiriwonsanga ubwo nibagiwe nanone umuhungu witwa Jumapara wakinnye muri Rayon Sports yari umuhungu wakinaga umupira mwiza cyane ariko cyane cyane agakunda gushimisha abafana umuntu rero wangiriye n'akamaro mu buzima bwanjye nakunze umupira uko yakinaga ngafata icyo nakwita style ye ni uwitwa Jumapara wakinaga muri Rayon Sports waje no kugiwaho kugisenyi agakinira Etincelles tugiye muri Kiyovu ni ikipe nanone yagiye izamuka inarakomera kubera ko mu Rwanda kugira ngo amakipe azamuke byaterwaga n'ahantu baguze abakinnyi iyo Kiyovu yaguze abakinnyi beza bashyikuye mu Burundi cyangwa muri Congo cyangwa ndetse ni Bugande ikipe yarazamukaga ku gihe rero yarebaga umupira Kiyovu yari ifite yitwa Muvara Valence ikagira n'undi muhungu bakuye muri Zaire ariko wari uturutse I Burundi witwa Tindo n'undi witwa Maduwa abo bantu batatu bazengerezaga amakipe yose iyo babaga bari kumwe ku mupira wabonaga baziranye bazengerezaga amakipe ku buryo bwose icyo gihe cya Tindo Muvara na Maduwa
Kiyovu yarazamutse cyane. Hakaza muri Mukungwa, Mukungwa rifite abakinnyi nabo b'intarumiko kandi banamazemo igihe kirekire kuba yako nayirebye ndi umwana kugeza mbaye n'umugabo. Hari uwitwa uwo bitaga Brezilien yari umuzayirwa ariko bamuhabwe n'igihugu bunyarwanda, uwo nguwo akinnye Mukungwa igihe cyose yabaga abonye umupira yagosoraga abantu bose akaremba ageze mu izamu asinze igitego ikagira n'umuzamu mwiza bitaga inyoni bitwa Kazadi, nawe w'umuzayirwa ariko ubwo bagendaga bahabye ibwe n'igihugu mu Rwanda kugira ngo ubundi abakinnyi babonye babashimye niburaya barabikora babahabwe n'igihugu. Hakaza na Etincelles yaje kuzamuka nyuma, yari ifite abakinnyi beza nabo batsindaga ibitego harimo uwitwa Bakari n'uwitwa Rudasingwa Longin wanakinnye no muri ikipe nasiyonali y'u Rwanda n'uwo navuze hagati aho ngaha Juma Para, cyane ko Rudasingwa Longin yakomokaga Gisenyi, Juma Para akomoka na Bigisenyi, ariko Juma Para na Longin bari bavuye muri Rayon Sports. Donc abo ngabo ni abakinnyi bakomeye mu Rwanda, ariko ntabwo nakwirengagiza na Panthère Noire kubera ko yagize umuzamu mwiza cyane bitanga Bonzima, yari n'umusirikari, ikagira nanone n'abakinnyi navuga nka bitwa bakana mugire Aloyizi bari batangiye ku byo kwigisha umupira no kukina neza. Ubwo ndetse harimo na murumuna wa Sabiti witwa Maitre wari umudefenseri muri Panthère Noire wigeze kuvuga umuhungu witwa Sabiti ukomoka icyangwa no turamugeraho. Abo ngabo urebye ni abakinnyi baranze u Rwanda ku buryo abantu benshi barebye umupira muri icyo gihe n'abandi barahari, ariko abo ngabo ni abantu bakomeje kumba mu mutwe cyane. Ariko muri Kiyovu ndibuka ko nanjye najyaga ndebaho harimo n'umukinnyi witwaga Kagabo nawe yari umuhanga, no? Kagabo yari umuhanga cyane nawe. Donc ubundi mu ikipe ntabwo ari abakinnyi babiri cyangwa batatu, urabona mu ikipe hari umuntu utsinda ibitego nka Muvata Valens yari muri attack, hari n'abandi bari hagati mu kibuga n'abari inyuma. Kagabo yari umukinnyi mwiza, hari n'abandi benshi cyane, hari n'abandi bavita bari abadefenseri bari ikipe igizwe n'abantu, ariko hari abaminyine bagira aho ngaho bakabihangage ku buryo utabibagirwa n'abatarabonye umupira wabo cyangwa atabonye ku isura bahita bavuga bati ikipe yari ifite Muvara, ahubwo bagafata ikipe bakayiteranya n'umuntu w'umukinnyi. Ni nk'uko no muri Panthère naho najyaga mureba, uvuze uriya Ngabo Nzima wari umunyezamu, ariko hari harimo n'umunyezamu w'umurundi muremure yitwaga nde, hari nawe yari ngeze nawe yari umunyezamu ukomeye, ngeze yari umuzamu nawe ukomeye cyane. Ubundi Ngabo Nzima ahubwo ukuntu yatangiye rero, ngeze yari umuzamu umwe wa Panthère Noire, amakipe yo mu Rwanda kubera ko ntabwo yari yaragize umwuga bagiraga umuzamu umwe ku buryo yaramutse agize ibyago undi muntu ukina mu cya kabiri cyangwa se hagati yazaga mu izamu. Ubwo rero hagati aho ngaho Ngabo Nzima nk'umwana wakuriye mu kigo cya gisirikare yagiye toragura imipira aherekeza Panthère nk'umuntu nakwita gatoya w'ikirara, ariko donc ahubwo avamwo umuzamu uzasimbura Ngeze, nuko asimbuye Ngeze, ariko Ngeze kubera uburebure bwe yari umuzamu nta bantu bashobora kutibagirwa Ngeze, uretse ko uwamusimbuye Ngabo Nzima ahubwo akoze ibitangaza. Se tukiri kuri aya makipe yo mu Rwanda, wenda turi bugere ku mupira w'Abanyafurika, iyi shampiyona iri kureba mu Rwanda urayikurikira? Urebye ndayikurikira, ubundi ni ikintu abantu bose bakomoka mu Rwanda bareba, ni na byiza kuri njye nk'umuntu ukurikira siporo. Nk'igihe nari mu Rwanda ntabwo amakipe ntabwo menshi yo hanze yazaga mu rwego yenda rw'umupira w'ibihugu byo muri Afurika cyangwa se akaza mu bihugu byatsinze iwabo mu bihugu, nibwo twabonaga amakipe yitwa za Zamalek yavaga muri biriya bihugu byo mu majyaruguru, ahitwa za Wagad twanatsindaga Dayeri cyangwa se abanyarwanda bakajya gukina Pamba muri hariya hakurya muri Tanzania. Ariko ubu ngubu kuba champion iri mu Rwanda nge numva ari ibintu byiza, nk'uko nabivuze haruguru bituma igihugu kimenyekana, bituma n'abakinnyi bigiraho. Ndabikurikirana ku buryo yenda budashishikaje ariko ndabikurikirana. Urakoze. Sinzi niba twagera no kubasifuzi cyangwa se ku uko byagendaga mu kibuga, abakinnyi abasifuzi abasifuraga amahane yabaga mu kibuga, meze buryo umupira ugira ibintu byinshi. Nicyo nakunze igihe waduhaye ikiganiro cya mbere, wavuze abantu ariko kubara ko njye nabiboneye bakina nkareba uko bidagaduraga mu kibuga uko bitwaraga, ubwo nahise ahubwo binshyira icyo gihe. Urabona umupira w'amaguru ntabwo ugizwe n'abakinnyi gusa, ubundi akenshi umupira ugizwe n'abafana, ukagirwa n'abasifuzi ndetse n'abantu bawogeza. Niyo mpamvu nk'ubu abantu benshi tuza abakinnyi, ariko twibagirwa nk'abasifuzi basifuraga neza,
cyangwa se banda kubitwaga mu kibuga tukanibagirwa n'abogize umupira batumaga tumenya abanyarwanda benshi ntabwo bajyaga ku kibuga uretse nkatwe twabaga dukunda umupira tukajyayo bari benshi ariko ntabwo ari bose ari abantu bari mu makomine ku mirenge n'ahandi ku buryo nk'abantu bogezaga umupira iyo uvuze umupira mu Rwanda abantu bakubwira bati Karinda Viateur ntushobora kumubagirwa bakavuga Shinanga bakavuga witwa Kabengera Abdara bakavuga ndetse n'umuhungu wari umutoya cyane wo mu kigero cyanjye uretse ko yabashije kwitaba Imana akiri muto y'Imana muhiru kudashira witwa Kanyankore Jean Baptiste wari uvuye kwiga mu Burusiya twanakinnye umupira i Kigali ubusa nabo bagize uruhare mu mupira n'abasifuzi rero ahubwo ikintu wavuze cyasegeje cyane ni uko wavuze Sabiti ubundi Sabiti effectivement nibyo uko wamuvuze nge namubonye mu kibuga yari umuntu wakundaga umupira ku buryo atihanganiraga gutsindwa igihe kimwe ro ikipe ye ya Panther Noir ya Rayon Sport yaje gukina mu Ruhengeri ikina na Mukungwa sinzi ukuntu abakinnyi babo bitwaye nabi gatoya Mukungwa ibishyizemo igitego cya mbere irongeshyiramo igitego cya kabiri ishyizemo icya gatatu Sabiti ararakara avuga ati arbitre ntabwo yagombye kucyemera sinzi impamvu donc banshiye akacyemera ubwo yaragera asanga arbitre amukubita ikofi wogezaga umupira witwa Shinana aravuga ati hana mupiga ngumo nuko ngamukubisa ikofe ati mbiri ati nakumpiga ngumo ya tatu ukumva ahubwo areka umupira kogeza umupira yogeza amakofe Sabiti yari umunyezamu harya Sabiti yari umunyezamu wa Rayon Sport none wapa none yari umunyezamu wa je crois bien ko numyeza mu wa Rayon Sport Panther. Donc wa Rayon Sport je m'excuse ko muri umuntu akinaga muri Panther wanyisigaye mbivanga kubera imyaka myinshi cyane. Amukubita makofero ubwo arbitre ahagarika umupira. Arbitre agenda ari kuva maraso bamujyana kwa muganga ibitaro byari hafi donc ubwo baragenda baramupfuka gatoya abaragarutse baravuga ati arbitre se urakomeza umupira. Arbitre aravuga ngo baramuhendahenda aragaruka. Ngo numwe arbitre bitwaga kabiri igihe. Yitwa kabiri ntabwo arakabaye abita ba commissaire du match aragaruka kibuga remera donc ubwo mufuka ibitambaro arongera akomeza umupira ariko ubwo Sabiti uko amategeko y'umupira bigenga yahise abona carte rouge ahita ajya hanze kuva icyo gihe rero ubwo respo yamaze gutsindwa ibitego bitatu abakinnyi bataye umutwe ubwo uwo mukinnyi yarawutsinzwe Sabiti rero byamuviriyemo guhagarika umupira uwo munsi kubera ko bamuhagaritse igihe kirekire abantu bamukunda nawe akagira icyo nakwita frustration donc ugakumva bikamutera agahinda ubwo umupira w'ibyo nakwita kariyeri ye yahise irangirira aho ngaho kandi yari umuzamu mwiza abantu bakundaga cyane ibyumva rero nuko byashikije cyane icyo gihe ngo hari muri 81 yenda nduva hagati muri za 81 ndibuka kubera ko iyo ngegeranyije icyo gihe ubwo naratangiye kujya mu mashuri makuru cyangwa se rwo nshaka kujyamo n'icyo gihe rwose ni hagati aho ngaho okay uretse iyo urwo rwenya rwa Sabiti se hari izindi uzi wenda mu bindi byagiye bibaho ibintu by'ibikino y'umupira bijyana n'abafana uko bitwaye n'uko umukinnyi yitwaye abafana bashobora gukubita umukinnyi kubera ko yenda yafashe ibitego nabe ari umuzamu cyangwa se ko niba atsinda ibitego atatsinze ibitego kandi yenda byatewe n'uko atabonye umwanya wo kubitsinda ariko ikintu cyane kiri mu mateka n'uko hari ikipe yo mu Ruhengeri yitwa Mukungwa agiye gukina i Butare na Rayon Sport noneho umuzamu wa Mukungwa ari umuzamu rwose wari umuzamu mwiza cyane kubw'amahirwe ubundi Rayon Sport yasaga nk'ayirusha Mukungwa gukina umupira uwo muzamu rero batangira gutsinda Rayon Sport i Butare kuri stade Huye kubera kwizihirwa atangira kujya afata ibitego batera amashuti akaguruka rwose agafata ibitego akajya agafata no kumwamba hejuru donc ku giti cy'umupira ku giti kizamu noneho kubera kwizihirwa cyane akora ikosa afata umupira amaze gufata umupira yereka icyo nakwita urukweto Godio undi mukinnyi amwereka icyo nakwita crampo ubundi mu mategeko y'umupira iyo ufashe umupira w'umuzamu ntabwo ushobora kwerekana crampo ushobora nko kwerekana mbese ko ushaka kubangamira uwo muntu ubwo baba bamuhaye ikarita y'umutuku asimbuwe n'undi muzamu utari ukomeye cyane twa biri hanze wakinaga mu cya kabiri ubwo rero Mukungwa yamaze gutsinda ibitego birenga bibiri bitatu hari babatangiye kwitsinda uwitwa Prefe wa Ruhengeri twa Zigira Nyirazo akaba yarakundaga umupira n'ikipe ya Mukungwa wagiraga ngo yari yayisiye
ubwo aravuga ati umva roshaho bira bintu dukore dutanye gutsinda neza hano urava hano ibutare ugere mu ruhengeri n'amaguru abwira abantu bose ati imodoka ari yamuzanye cyangwa undi muntu uramuha depanage urifti ntabyara ntaheka ubwo kazadi aheruka gukina icyo gihe nawe kariyeri y'umupira yangiriye aho ngaho kubera iryo kosa yakoze ariko ubundi ni ukubera ko ari muri Afurika ubu ntabwo bijya bikorwa bagera aho ngaho bagakora ibihano bitaremereye cyane icyo kintu cyo umupira w'amaguru ntabwo tujye tukibagirwa cyane ubwo iyo ukina umupira ibyo biguha uburyo bwo kugira discipline no kugira ngo yenda utazakora amakosa nk'ayo ngayo cyangwa se abakinnyi bawe wigisha ukagenda ubwira uti hari amakosa mushobora gukora mabi mu gihe mukina umupira ashobora kubarangiriza ubuzima bwanyu cyangwa se bw'umwuga wanyu wo gukina umupira se kukurikira ubu mu Rwanda ikipe twavuga ikomeye ni iyi urebye mu Rwanda hari amakipe menshi ku buryo agenda simburana ku buryo ni Gatebe Gatoki yenda kuba ntabayo ndabikurikira ariko ntabwo mbikurikira neza nta urebye nta commentaire nyinshi nabivugaho nkunda gukurikira ikipe y'Amavubi yagiye hirya no hino cyangwa se nk'ejo bundi yatsinzwe na Maroc nkunda kubera ko amakipe yabaye menshi nkaba ntari hafi yayo urebye ntabwo mbikurikira neza nkeka ko iy'abasirikare manza ariyo ya mbere hagakurikiraho wenda izo zindi za Rayon Sports nicyo ariko iy'abasirikare niyikunda kuza ku mwanya wa mbere ubundi ubundi n'impamvu nakurikirana umupira wo mu Rwanda ni uko no ku gihe cya kera wabonaga amakipe y'abasirikare agira ingufu ariko cyane cyane kubera ko adakunda kwerekana umupira mwiza abantu babafana kandi bakunda umupira usanga bidatomoye neza niyo mpamvu hari ubanza ibyo bintu by'umupira akenshi umuntu atabireba neza nk'uko yagombye kubireba kubera ko ntabwo ari umupira isuku ariko nuko bimeze nanjye niko ngenda byumva umupira w'amaguru rero wahuze uvuga uti u Rwanda rwakinaga na za Pamba na za za Wagadi ikipe itarizi gukina mu Rwanda bayitaga Wagadi kubera ko yigeze kuza mu Rwanda itsindwa ibitego niba ari 10 niba ari yari yo muri Somalia yeah byinshi cyane sinzi niba hari andi makipe yo muri Afurika wabuze cyangwa wabwira abatwumva urebye muri Afurika umupira ubundi ni umupira ukomeye cyane na hano mu bihugu by'i Burayi naho ngaho mutuye barawutinye barabatinya abanyafurika cyane cyane iyo uvuze ikipe ya Cameroon yigeze kujya mu marushanwa y'isi ikagera mu cyo twakwita donc le quart de finale itsinze donc n'amakipe akomeye hari ikipe ya Nigeria nayo yatwaye igikombe muri Amerika cya gikombe cya Olympique yuvuze amakipe nanone nk'ikipe ya Tunisia ihora mu marushanwa y'isi biriyo ubu ngubu rero amakipe agezweho cyane yo muri Afurika usanga ari Cote d'Ivoire usanga ari Ghana ndetse n'amakipe mashya nka za Zambia zigenda zizamuka ariko amakipe agenda simironga muri Afurika kuri iyo myanya iri mu rwego mpuzamahanga gusa Cameroon ihorayo ijya mu marushanwa y'igikombe cy'isi Nigeria ibiriyo Cote d'Ivoire bisigariyo na Ghana yari empoje isigaye iba iri muri ayo marushanwa Misiri ubundi iyo ekipe yagize amateka meza muri Afurika kubera ko yagiraga abakinnyi beza ntabwo yatangaga abakinnyi babo kugira ngo bajye gukina mu bihugu by'i Burayi ndibuka ko yari ifite ikipe yitwa Zamalek ikomeye cyane ya Zamalek cyane donc noneho kubera ko ikindi impamvu amakipe agenda akomera muri ibyo bihugu ni ukubera ko abakinnyi babo babikunze bafite n'abakinnyi bakina hanze iyo bagarutse iwabo rero bereka uko abanyaburayi bakina bigatuma bibatera imbaraga ariko nanone hakaba harimo n'ibihugu nka Tunisia Misiri bigira abatoza beza cyane Nigeria itangiye kugenda igira ibyo bintu ariko ibyo bihugu maze kuvuga hejuru bizana abatoza cyangwa se bikoreza abantu babo kujya kubyiga mu mashuri yabugenewe ubundi icyo nabonye impamvu abanyafurika batazigera batsinda vuba ndavuga vuba bashobora kuzabikora gutsinda igikombe cy'isi ni ukubera ko bakina umupira mu kajagari buri wese akina ku giti cye bakifotoza ariko ubona badakina umupira rusange kubera ko ntabwo bafite tekinike ariko nta strategi yo gukina bafite yo guherezanya umupira yo gutekereza ukundi abanyaburayi rero kubera ko babizi niyo mpamvu usanga amakipe yo muri Afurika atangira amarushanwa neza ariko ntajya kure icyo nicyo urebye navuga muri rusange cy'amakipe muri Afurika ariko nanone muri Afurika y'amajyaruguru y'uburengerazuba bw'amajyaruguru n'iy'uburasirazuba ndavuga mu bihugu bya icyo bita Maghreb abo bantu biyo ruguru badutanze gukunda umupira cyane kubera ko
hari bajye kwegera ibyo bihugu by'Iburayi muri Afrika yo hagati usanga aribwo tugitangira ndetse nk'ikipe yo mu majyepfo ya South Africa mbere hakiri apartheid nta nubwo abirabura bari bemerewe gukina umupira ariko nanone ntabwo ibihugu byo hanze byashobora kwemera ko ikibe muri South Africa ijya mu marushanwa mpuzamahanga kubera ko barafite icyo nakwita ambarigo barabakomanyirije urebye nicyo navuga muri rusange muri Afrika ariko nanone abantu bagira umupira kimeza bakomoka muri Afrika ni naho basanga Yes, ugereranije umuntu ashobora kuvuga ati abazungu n'abirabura abirabura nibo bazi umupira umuntu ashobora kuyemeza kubera ko maze imyaka 15 nigisha umupira hano mu gihugu cya Canada ubwo ni ukuvuga ko nigisha abana imyaka 3 kugera ku myaka 65 abantu bose iyo urebye rero umwana navuga w'umwirabura ukomoka ari muri Afurika cyangwa se yavukiye hano iyo umuhaye umupira ntiwumutwara igihe kirekire kugira ngo awubone neza ingingo zo zigororoke kandi akagira icyo nakwita reflex hari ibintu akora bya kimeza ashobora kuba yakora atatekereje ariko abandi bantu bakomoka ahandi usanga bibagora kubera ko biba bitari mu muco wabo muri makeya umuntu aramutse abivuze ko nabyo bijyana nicyo nakwita uko umuntu avuka nakwita genetique ntabwo yababeshye ariko nanone ntabwo bibuza ko abirabura batajya kure ariko njyewe narebye imipira y'inaha iburayi ndeba niba nyafurika umupira w'inaha iburayi urawureba ugasanga umukinnyi koko ari nyawe urebye abakinnyi nka umukinnyi nka Frank Ribery uyu ureba mu mupira iyo umurebye usanga hari umunyafurika ufite ntuza nk'ize cyangwa urebye bariya ba Messi ba Ronaldo kamemo abanyaburayi ntumbwire ko batazi umupira par contre uretse n'abanyafurika nabo ba ubona bakina neza buriya mu ngo muri Cote d'Ivoire Drogba cyangwa ba buriya Eto nabo nuko batangiye kumenya gukina neza ruko baje burayi umuntu rero yavuga protocol abazungu bafite ibyo umuntu yakwita technique hari zo kumenya ku kugira ngo bakinye baje kuri top babe abakinye impuzamahanga icyo muvuze bwa kabiri ndakemera cyuko bafite technique bafite strategie kubigisha ariko kubyerekeye icya kimeza ntabwo twajyana kubera ko iyo urebye neza ngiye no mu marushanwa aho ngaho iwanyu Burayi usanga iyo dufite abana batoya abana bakunda gutsinda amarushanwa wabavuye hari epfo muri South America mu biriya bihugu bya Amerika y'epfo iyo ubonye abanyafurika niyo baje bahuzagurika ariko berekana umupira mwiza nigeze kure iyo ugiye hari irushanwa ry'abana batoya kuva ku myaka 10 kugera ku myaka 18 ribera hari muri Suède iba buri mwaka rimaze imyaka 40 iyo ikipe ya Zambia buri mwaka iraza iyo ikipe ya Zambia hari abantu bose muri uwo mujyi barahurura bose yerekana umupira usukuye ku buryo abantu iryo rushanwa ry'abantu by'amakipe 1,600 n'ibihugu 80 abantu baza kureba ikipe ya Zambia yerekana umupira usukuye abana imyaka 14-15 ndetse n'amakipe y'Ubugande araza yamaze kumenyera yerekana umupira usukuye abantu bagahurura icyo yenda aho dutandukanye ni uko abanyaburayi ibintu byose babifata nk'ishuri iyo bigisha umupira bigisha nk'uko umuntu ajya mu ishuri bakwigisha uko uzatera umupira uko uzatsinda ibitego bakanabara n'amahirwe yo gutsinda ibitego bakakubwira ati nutera amashoti 10 uratsinda igitego kimwe nutera amashoti 2 ntacyo uratsinda umunyafurika rero kubera ko ibyo bintu ari umupira wa kimeza ntabyabaza akina gusa kubera ko akunda umupira ndetse yagira aho ngaho kibyo nibyo iri gukora akaba yakora n'amakosa niyo mpamvu ujye ubona abanyafurika bageraho bakarwana mu kibuga kubera ko iyo discipline batayifite ariko ubundi uko nabyitegereje nkunda kugira abana bato iyo ufite umwana umwe cyangwa babiri babirabura ntabwo ari kuva ko mvangura amoko ariko abo bana iyo mba afite mu ikipe umupira ugira indi sura muri makere cyo nakubwira ni uko ngiye nigisha umupira kandi nkaba mbifitiye n'icyo nakutumye impamyabushobozi ubundi kugira ngo umupira uzamuke ugomba kugira abantu babigisha bazi ibyo bakora ikindi cya kabiri hari amafaranga iyo hari amafaranga amakipe arazamuka muri Afurika rero kubera ko nta mafaranga nta investment yabyo abakinnyi usanga birwanaho ku giti cyabo Iburayi ikipe ni ikipe barayitunganya ibintu byose rero Iburayi ni ukubera bafite iyo structure naho ubundi nkurikije uko nabibonye kandi nkora na za statistics kubera ko iyo mbikora ngerageza no kubikora ku buryo bwa gihanga nuko nabibonye
urakoze no ka wenda turekeraho hari umwanzuro wa wakora wenda tukarekeraho ngaho ya urebye icyo nakwanzura nuko urabona hari abanyarwanda bari mu Rwanda hari n'abanyarwanda bari mu mahanga ikintu maze kubona nuko abanyarwanda muri rusange dufite mu mutwe ko umwana mwiza tubyaye mu rugo agomba kuba ari umwana ujya kwiga imibare akiga ifaransa akiga shimi ko ari umwana akajya muri université alors que mu bihugu by'inaha ngaho usanga atari ko bibona umwana agomba kugira icyo nakwita ikiribwa umwana agomba gukora siporo ndetse yaba byarashaka bikomezamo kubera ko siporo abantu bakira nka football siporo ituma umuntu agira icyo nakwita gahunda akagira discipline ku buryo nge iyo ndebye nk'abanyarwanda baba muri diaspora niko mubyita niko tubyita bakaba badashyira imbaraga mu bana bo ngo bajye muri za siporo bamenyere n'abandi kandi ahubwo siporo yagombye kubarema cyane cyane ko ubundi nk'abantu bavuye mu bihugu byakomeretse siporo ni ikintu kirema abantu kigatuma igihe cyose bahora bishimye ikarwanya n'ibibazo ubwo rero ndimo ndakeka ko abanyarwanda aho bari hose bagombye kubyitabira kuko abazungu bo n'abandi bantu bo mu bindi bihugu by'inaha ngaha mu majyaruguru siporo bayifata rwose nk'ikintu cyangwa umwe mu buzima bw'abana babo urakoze Jean-Jacques kuba utuganiriye kuri ibintu byerekeye umupira kuko ndumva uravuga nk'umuntu bizi ubwo uzakomeze rero cyane cyane ariko uzagerageza gukurikira zira shampiyona zirabera mu Rwanda ndetse n'amakipe yo mu Rwanda agenda yevurwa uko agenda akina nabyo tuzabikoreho ikiganiro ngaho rero urakoze naho ubutaha wowe ndabashimye rwose murakoze mujye mukora ibiganiro bihinduranye nk'ibi ngibi mukora akazi keza ndabashimye cyane ngaho rero Nimete mwinoje ya maso